Alice, izina ry'umukobwa uzwiho kwiyemera. Alice ni izina rihabwa umwana w'umukobwa rikomoka mu rurimi rw'Ikidage ku izina Alice, rikaba risobanura ukomoka mu muryango ukomeye w'abakire. Ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze wowe uhisemo kubana natwe. Turi kuri Media Empire, ngeri kubasuhuza nkanabaye ikaze ndi Isingizwe Edith. Nguhaye ikaze by'umwihariko mu gice twahereye ubusobanuro bw'amazina, aho uyu munsi tugiye kwibanda ku izina Alice. Ushobora kuvuga Alice, hari n'abakoresha Alicia, ariko ayo yose ni amazina amwe akaba yitirirwa umwana w'umukobwa. Dutangiye tuvuga rero ubusobanuro bw'izina Alice, ariko tugiye gukurikizaho ibiranga aba Alice. Niba witwa Alice, tuguhaye ikaze by'umwihariko. Igira rero tugusobanurira izina ryawe. Niba kandi utitwa ko, ushobora kuba ufite inshuti yawe yitwa Alice, ukaba ugiye kureba iyi video mbere yuko wayibona, ushobora kuyimusangiza kugira ngo amenye ibimuranga kandi amenye ubusobanuro bw'izina rye. Ntabwo dutinda rero, reka twikomereze n'ibintu biranga aba Alice. Aho Alice ari umuntu ushabutse, uzi kwambara neza no kwiyitaho, ariko kandi nanone ugasanga ari umuntu wiyemera, akaba yabwira abandi ko yambaye neza cyangwa se ari umukobwa mwiza. Ibi ngibi rero tuvugiye hamwe bisa nkaho bifatanye. Hari abantu ubona badashabutse. Kuba umuntu washabutse niko kundi usanga yisanzura mu bandi, kwa kundi yagera mu bantu akabona icyo kuvuga, kwa kundi ugera mu bantu ukabona basa nkaho baziranye kandi batari baziranye. Rero Alice ni wa muntu nyine ugera mu bantu akabasha gushabuka, atitaye kuba baziranye, atitaye kuba bataziranye, abasha kwisanisha nabo cyangwa se akisanzura muri bo. Hari abantu rero badateye uko nguko usanga agera mu bantu noneho bigapfira rimwe igihe batasanzwe baziranye, ugasanga yabuze icyo avuga, ugasanga ntari kwisanzura. Ariko Alice we ni umuntu ubasha gukora ibyo bintu, ndavuga kuba agera mu bandi akabasha kwisanzura cyangwa se akabasha gusabana nabo. Yambara neza pe, yambara neza, ariko nanone bavuga ko yiyemera. Kwiyemera kwe rero nta bindi, ntago ari byacitse, ahubwo ni kwa kundi umuntu nyine aba yumva ko yakigaragaza neza mu bandi, cyangwa se yakumvisha abandi nyine ko yambaye neza nk'uko niba yambaye neza nyine abibwira abandi, niba kandi ari mwiza abwira abandi ko ari mwiza. Yego, niko kuvuga ko rero yiyemera, aba yumva ko ibyo byiza bye yabimenyesha cyangwa se yabibwira abandi, yaba ari inshuti ze cyangwa se abandi bantu runaka akaba yabibabwira. Ikindi kandi kiranga aba Alice ni uko bakunze kumenyera ahantu vuba. Aho bagiye nyine bakunda kwisanisha naho hantu, ku buryo babasha gufata imico yabo cyangwa se babasha kwisanisha naho, bakumva ko ubuzima bw'aho hantu nyine babushobora. Aba afite icyizere kandi azi kuvugira mu ruhame. Rero hari abantu bigora cyane kuba bakakira situation cyangwa se bakakira environment runaka bagezemo, ugasanga hari agace bagezemo karabananiye kukabamo, cyangwa se bitewe n'uburyo ako gace abantu baho babayemo we biramugoye. Ariko Alice we ni umuntu nyine ubasha kwisanisha n'ahantu ageze, akisanisha n'abantu. Kwa kwisanzura kwe si ibyo gusa, ahubwo abasha no kwisanisha n'ahantu ageze, akabasha kuvugira mu ruhame kandi akabasha kuba yakigirira icyizere. Alice kandi uzasanga ari wa muntu ukunda gukora imyuga cyangwa akazi agatuma ajya ahagaragara, akaboneka, cyangwa agahura n'abantu benshi. Ikintu sinzi niba mucyumvishe, akunda imyuga, agakunda akazi, ariko ka kazi katuma agaragara cyangwa se ajya ahagaragara. Ikindi akaba yabonwa n'abantu benshi cyangwa se akaba yahura n'abantu benshi. Ibyo ni bimwe mu bintu biranga aba Alice by'umwihariko. Ikindi kiranga aba Alice ni uko bakunda gushimwa. Aba yumva ko nyine ikintu cyose akoze yashimirwa cyangwa se abantu bakamubwira ko bagikunze. Nyine hari abantu bakora ngo ntibashimwe, ariko hari n'abandi bakora nyine ngo bashimwe. Ntabwo nyine kumva ko yakoze, ni umukozi yego, ariko nanone niba akoze nyine bashaka ko bamushimire nyine imirimo ye yakoze, cyangwa se niba batanamushimiye ariko byibura abari kureba bya bintu yakoze bamugaragarize ko babikunze. Ikindi kandi kiranga Alice ni uko akunda akazi ke, bitewe n'ukuntu aba ashabutse, inshingano ze zigeraho vuba. Nyine hari abantu bakora akazi aho ukabona nanone ntabwo babikunze, ariko Alice ni umuntu ukunda akazi ke, akagakorana umurava, ariko ibyo ngibyo bituma nyine agera ku ntego yihaye. Umuntu ugira amatsiko cyane nyine bigatuma abasha kwigana, cyangwa se akaba yagerageza gusesengura ibintu byose yumvishe. Nyine amatsiko agira, ayo matsiko yayo bituma ashobora kugerageza kwigana abandi bantu mu byo bari gukora cyangwa se mu byo bakoze, kugira ngo arebe ko yabigeraho, ariko kandi nanone agakunda gusesengura nyine buri kimwe yumvishe. Ibyo ngibyo bimufasha gutuma kakaza bari gukora cyangwa se bya bintu yihaye kubigeraho, intego yihaye nyine azigeraho. Alice ni umuntu ukunze kuba umuhanga,
ubwo nyine ba Alice bakunze kuba ari abahanga, bakunze kandi kumenya gukemura ibibazo byabo, ariko rimwe na rimwe nanone bakarangwa no kugira akavuyo. Nyine ni umuntu wisanzura, ni umuntu w'umuhanga, ariko mu kwisanzura kwabo nyine usanga nyine bishobora kuvamo guteza akavuyo mu bandi, ariko ntabwo ari kakavuyo wenda k'ibibazo k'intambara za ngo turwane, ahubwo nyine ni kwa ukundi yumva ko kwisanzura kwe kuba azi gukemura ibibazo nyine yisanga mu bandi yatejemo akavuyo, ku buryo naramuka agize ikibazo ahura nacyo cyangwa se asanze hari abantu bagize ibyo bibazo ari yabafasha kubikemura, ariko akabikora bisa nk'aho biri mu kavuyo ariko ari ibintu byiza ari gukora ashaka ko abandi bageraho. Twavuze byinshi ariko ntabwo twakwibagirwa kubabwira ko hari bimwe mu byamamare byagiye byitirirwa izina Alice, aho harimo witwa Alicia Keys, akaba ari umuririmbyikazi wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ntabwo ari we wenyine nyine wabaye icyamamare witwa yaritiriwe izina, ahubwo haba hari benshi ariko ntabwo twajya tubivuga ngo tubivemo byose, tuvugamo gake tubaha ingero zimwe na zimwe, hanyuma ibindi nabo bamwe na bamwe muba mubazi ubwanyu. Reka dushimire rero mwe mwese mwabanye natwe, twizere ko mukomeza kugubwa neza, Imana ibana namwe, kandi twizere ko tuzakomeza no kubana no mu byo tuzabagezaho mu gihe kiri imbere. Twari kuri Media Empire, yanjye mwumvaga ndi Isingizwe Edith. Mugire ibihe byiza, ndabashimiye cyane.